yasirere reka nguhe ikaze kuri Zara Magazine TV maze kubimenyera yuko tubagezaho ibiganiro bitandukanye aho tugenda tugaruka ku makuru agezweho mu mikino ndetse n'imyidagaduro reka nkwibutse yuko kuri zaramagazine.com niho uri buze gusanga amakuru agezweho mu mikino n'imyidagaduro update zose wifuza kumenya uraza kuzisanga kuri www.akadomo.zaramagazine.com ubundi ugende uryoherwa n'iminsi ugende umenyaho amakuru ageze ikindi kandi nyaminga cooks barakugezaho ibyo kurya bitandukanye birimo snacks by'umwihariko niba ukeneye agapizza burger ndetse n'ibindi baraza kugufasha n'ukubaha komanda ubundi bakakugezaho delivery ikindi kandi niba ufite ibirori bitandukanye nubwo muri iyi minsi bitemewe kubera COVID-19 ariko ubukwe buremewe Nyaminga Cooks ushobora kubaha akazi bakagutekera ibiryo bimeze neza cyo bita outside catering ikindi kandi ushobora no kubaha komande nimba ufite wenda nk'umusangiro runaka urasangira na famiye n'inshuti zawe ubundi bakagutegurira ibyo kurya bimeze neza bakabikugezaho ubundi ibirori byawe bigakomeza kugenda bimera neza bahamagare kuri izo nimero ziri kuri screen ubundi ugende ubagezaho komande wifuza cyangwa se unabasobanuze byinshi birushijeho Nyaminga Cooks kubijyanye no kurya kabisa nakubwira ngo ntiwirirwe utekereza kabiri niho hantu hakwiye ukwiye gufata amafunguro ikindi kandi ubukwe bwarafunguye Zara Pictures turaza kugufasha ku bintu bijyanye n'ubukwe bwawe ndetse n'izindi gahunda zijyanye n'amashusho ndetse n'amafoto ewe duhamagare kuri iyo nimero cyangwa se ugiye ku rukuta rwacu rwa Instagram ni Zara Pictures ubundi tugende tuvugana gatanu kuri gatanu ubundi tugukorere ibirori byawe bimere neza jyewe ndiremera gahita nk'ibisanzwe ngarutse muri showbiz cyangwa se mu makuru y'imyidagaduro ngira ngo harashize iminsi bivugwa mu matamatama y'abantu batandukanye bivugwa n'abantu bamwe babijyandika ariko abantu batabiva imuzingo ku kibazo cyari kiri hagati y'abanyamakuru batatu ntago aribo bonyine hari n'abandi bagiye bafitanye utuntu tw'utubazo tuba tudasobanutse ukuntu ariko abangaba nibo byagiye hanze ubwo fata ku mavuta yaganiraga na Transit Line na Raki yasushije nk'ubikomozaho avuga ukuntu abanyamakuru b'imyidagaduro mu Rwanda badakundana avuga uburyo Yago adashobora gukoresha interview Dorcas na Vestine kubera yuko manager wabo yabamwimye kandi ugasanga manager wabo ni Irene muri ndahabi ni umunyamakuru wa The Choice so ugasanga nyine harimo utuntu twa crochage dutandukanye ariko akimara kubivuga afata ku mavuta niyo yabaye imbarutso yuko noneho kuri social media bi trendinga bikavugwa n'abantu batandukanye ishyari abaki Simp TV Yago The Choice Live nyine ibintu biravugwa bigenda bigarukwaho ariko amakuru agera kuri Zara Magazine dukesha abari hafi y'aba bantu nuko kuri uyu wa kabiri habaye igisa nimba nabyita inama nimba nabyita guhura hagati y'abanyamakuru batatu barimo Yago ndetse na Murungi Sabin nyamakuru w'Isim TV ndetse na Irene muri ndahabi wa The Choice Live baricara baraganira basasa inzobe bagaruka ku kibazo kiri hagati yabo basanga nyine umwiryane cyangwa umwuka mubi wari uri hagati yabo ari amagambo aho bivugwa ko nyine hari umwe mu bantu nabo bari muri no showbiz wabateranyije cyangwa se wabasopanyije akabwira amagambo buri ruhande
bigatuma bishyiranamo buri wese yumva yuko mugenzi we amurwanya n'undi akumva yuko mugenzi we amurwanya, ariko byaje kurangira bumvikanye ndetse bemeranyije yuko umwuka mubi uvaho bagakorana nk'abavandimwe nk'abantu bahuriye mu mwuga, ndetse nyine yari inama imeze nk'inama y'ubwiyunge. Nyuma y'iyo nama rero ku mugoroba nyine mu ijoro ryo kuri uyu wa kabiri, bose bagiye ku mbuga nkoranyambaga zabo baca amarenga yuko ibintu byagiye mu buryo aho Irene muri ndahabi ari we wabimburiye abandi arapostinga ati I love this man my brother Yago keep shining you know what I mean. Yarapostinze ifoto ya Yago aravuga ati nkunda uyu mugabo umuvandimwe wanjye Yago komeza utere imbere, icyo nshatse kuvuga uracyumva. Nyuma y'akanya gatoya cyane Murungi Sabe nawe ya postings foto ya Yago arangije aravuga ati satana arongeye aratsinzwe keep winning the top shot Yago, shatse kuvuga ngo nyine komeza usitaramano the top shot Yago, ngira ngo the top shot ni ijambo Yago akunda gukoresha mu gutangira ibiganiro bye. Nyuma y'izo post z'abo banyamakuru babiri Yago nawe yashyizeho ifoto iriho Murungi Sabe ndetse na Irene Murindahabi aravuga ati why am I stressing better count my blessings, ubumwe guteranyaho ubumuntu guteranyaho guca bugufi bingana n'iterambere rirambye. Ni nkaho yagashatse kuvuga ati kubera iki nitesha umutwe aho kugira ngo mbare imigisha myinshi Imana iba yamaye, nyiragenda akurikizaho ko ubumwe ubumuntu no guca bugufi bingana n'iterambere rirambye. Ngira ngo ibi byaciye amarenga yuko hari ikintu cyabaye hagati y'aba bagabo, saramagaze natwe nyine duca inyuma y'amarido tujya kureba ngo eske byagenze gute, dusanga nyine ibi byari bije nyuma yuko aba bagabo uko ari batatu bicaye bakaganira bagahereza umurongo umwuka mubi wari uri hagati yabo. Ariko kandi usibye Yago ndetse na Murungi Sabe ndetse na Irene, n'ubundi hakunze kuvugwa umwuka utari mwiza hagati y'abanyamakuru b'imyidagaduro, by'umwihariko ko batajya bafashanya batajya bashyigikirana. Kugeza ubu hari ihuriro ry'abanyamakuru b'imyidagaduro ariko ugiye kureba abanyamakuru baririmo nimbarwa ari abanyamakuru bamenyerewe se cyangwa bazwi cyane bakomeye mu myidagaduro hano mu Rwanda ntago bari muri iryo huriro, ariko kandi n'abanyamakuru bato bari kuzamuka ntago byoroshye kwinjira muri iryo huriro. Ni benshi twabashije kuganira, ni benshi tuvugana bagerageje kwinjira muri iryo huriro ry'abanyamakuru b'imyidagaduro mu Rwanda ariko ntiborohere, kandi ugasanga nabo bakomeye ntabwo baririmo. Ukibaza ngo ese uruganda se cyangwa igisata cy'imyidagaduro mu Rwanda iterambere ryacyo ni irihe? Ngira ngo hari abanyamakuru tuzi mu myaka yashize bagiye bakora byinshi bikomeye muri uyu mwuga, turabazi ba Risudi, turabazi ba Mike Karangwa, turabazi ba Sandrine Sheja, ba Jacques ba Mudenge, turabizi ba Claude Kabengera, abanyamakuru benshi bagiye bakora akazi gakomeye muri iyi myidagaduro. Ariko iyo ugiye kureba usanga abo banyamakuru hari abo bagiye basigira, hari umunyamakuru uyu munsi muganira mu bagezweho muri iki gihe akakubwira yuko gukorana na kanaka, gukorana na Skizi, gukorana na Kamishi, gukorana na Mike, gukorana na Sandrine Sheja, gukorana nande, nibyo byatumye mba umunyamakuru mwiza. Ariko ukareba abanyamakuru bagezweho kuri iki gihe uruhare rwabo mu kuzamura barumuna babo cyangwa se gusangiza ubumenyi barumuna babo ukarushaka ukarubura. Iyo urebye ikiragano cy'abanyamakuru kiriho ubu bagezweho ubu bakunzwe bakora neza, ukareba byibura abazabasigariraho urabashaka ntubabone kuko bisa nkaho nyine
abanyamakuru bakuru mu myidagaduro barirebaho cyane, barashaka gukora ibintu byabo. Niyo bakubonye hari uri umunyamakuru mwiza uzamutse, ntago bagushyigikira ngo bakuzamure nk'uko nabo babazamuye cyangwa se babafashije. Ahubwo usanga hari n'abanyamakuru bato badatinya kukubwira yuko kanaka niwe wandwanyije, niwe watumye ntagera kuri iki n'iki. So ukibaza ngo ese igisata cy'imyidagaduro kiragana he? Turabibona muri siporo. Muri siporo mu itangazamakuru rya siporo barabyara indahekana, umunyamakuru umwe avaho undi akaza, umwe akavaho undi akaza. Bafite umubare munini w'abanyamakuru beza, ubona beza bakora. Ariko uyu munsi iyo ugeze muri showbiz, haba mu itangazamakuru ryo kuvuga ry'imyidagaduro, haba mu itangazamakuru ryo kwandika ry'imyidagaduro, urasanga ni kanaka wandikaga wagiye, ni Sabin wandikaga, ni Ibambe Jean Paul wandikaga, ni inde wandikaga. Ariko wareba ubu ngubu abanyamakuru bandika bari top, bazwi bakora neza, ugasanga ntago bagera no kuri batanu, banageze kuri batanu y'imyidagaduro ntibarenga. Kandi muri iki gihugu hari abanyamakuru bandika showbiz babahanga, ariko se bazazamuka gute? Icyo ugasanga ni ikindi kibazo. Mu itangazamakuru ryo kuvuga the same, urasanga ni kanaka ukora iki kiganiro amaze imyaka itanu agikora, ni kanaka ukora iki kiganiro amaze imyaka itanu agikora. Ariko ukibaza ngo se umunsi azaba atari muri iki kiganiro ninde uzamusigariraho? Ko tubona nta maraso mashya, ko tubona nta munyamakuru mushya umeze neza ku buryo tuvuga ngo uyu nava muri iki kiganiro n'uyu nguyu uzamusigariraho. Twagiye tubibona mu biganiro bitandukanye, ukabona ni umunyamakuru ariko azanye undi munyamakuru ukiri mutoya atangiye kumusangiza ubumenyi, yava muri cya kiganiro ukabona rwose ni nk'aho ntacyabaye. Hari abanyamakuru bagiye babikora, ariko iyo urebye kuri ubu ngubu kuri no generation y'abanyamakuru bakuru bahari, ntago ubona neza abashobora gusigara mu nkweto zabo se, cyangwa abashobora kubasigariraho mu gihe bazaba bagiye mu zindi gahunda cyangwa se bagabanyije umwanya wabo ku itangazamakuru. Kibaza ngo ese bizagenda gute mu myidagaduro? Umunsi ku munsi igisata cy'imyidagaduro kiragenda kimanuka, aho kuzamuka kiramanuka. Ariko impamvu nta yindi ni uko abanyamakuru bakuru mu gisata cy'imyidagaduro ntago bari kurera ikiragano kizabasigariraho se cyangwa kibafasha. Kuko iyo umaze kuba umunyamakuru mukuru, aha ni igihe umwanya wawe hari ibintu runaka uba utagikora. Ariko byibura iyo ufite murumuna wawe wazanye muri game mu gakino uri guhugura, bya bindi utagikora arabikora kandi akabikora neza nk'uko wabikoraga, bigatuma ikiganiro cyawe kidahungabana cyangwa se ngo gicike intege. Ariko iyo ureba muri iyi minsi ni ikibazo gikomeye cyane, nabo twita bakuru ni amakimbirane gusa ni iki? Ugasanga igisata cy'imyidagaduro hakwiye kuminjirwamo agafu, hakwiye kugira izindi mpinduka zibamo mu mikorere n'imikoranire y'abanyamakuru b'imyidagaduro. Ngira ngo rero ikibazo cya Yago na Sabin ndetse na Irene ni uko nguko cyashyizweho akadomo. Reka dukurikire turebe ti what next, wenda tuzabona Dorcas na Vestin kuri Yago TV show, wenda tuzabona Yago kuri The Choice Live, wenda tuzabona Sabin kuri Yago TV. You know, nago wamenya ngo bimeze gute nkuko fata ku mavuta ari yagiye abigarukaho. So iyi ni Zara Magazine TV, wekora subscribe ubundi amakuru tujye tuyakugezaho gatanu kuri gatanu.